amahoro y'imana abane n'umuntu wese uri bubashe kureba iyi videwo igaragaza uko metamask wari ikorwa n'uko ikoreshwa n'uko wahindura netiwaka ukava kuri imwe ukaba wajya ku yindi yewe ugiye kubibagezaho banyita bm felicien iyo ni iyo uzaniye muyange nk'uko umaze kubimenyera mu marinki menshi ngendan ntanga ni bm felicis rero kugira ngo ukore cyangwa se ukereye wariti kuri metamask usabwa kuba waradawunirodinge apu yitwa metamask wariti yo app nta tuyisanga tuyisanga kuri Play store Play store buri wese arayifite bitewe na telefone yawe abenshi nzi ko bakoresha izina zigira google google account cyangwa se Play playstore abandi hari abakoresha appstore ariko ikigenderewe ni gukora metamask turaza rero muri Play store yacu cyangwa se muri appstore yacu ariko ngewe telefoni ifite hano ni ifite google Play playstore ntabwo ifite App Store ubwo rero uraza muri playstore yawe wandikemo wandikemo metamasketamasketamasketamasketamasket ye hano baransaba kuyapudetinga ubwo ndayikandaho ibe apudeti weho niba utayifite urayidawunirodinga ngihe wenda yapudetingi ize kurangira muze kwibuka yuko metamask tumaze kugira koine ebyiri zi tuzabikamo harimo Bitcoin koine satoshi ari nayo twatangiriyeho hakanazamo iyo bita alpha network one network ntabwo ari alpha network ni one network izi ebyiri rero zirimo noneho hakabamo n'iriya isanzwemo ya eterium ari nayo nyiri ino awalute iyi awalute ni iya ni turayifungura ku byarangiye tugeze mu gufungura tuyihe kure ya murihangana nabazamo buri wese kuri taburo yo ye iyo gufungura iyo gufungura leta masike nta kintu arigera akoramo haba harimo rino jambo kandi bereke dukwiye gukora ibintu ku buryo bigaragara ku buryo nta muntu uvuga ngo ntiyabibonye hazamira ijambo ngo geti sitati iyi geti sitati rero iyo ukiyibona ubwo tubafasha abantu bashyashya badafite ino metamask bagiye gukoramo wareti turaza dukande kuri geti sitati ntituyikandaho hano harazamomo amagambo abiri barakubwira ngo import using security recover pacifureze iyi ngiyi ikoreshwa ku muntu wari usanganwe uwareti ya metamask ariko kubera ibibazo bari byinshi ugasanga hari bayimwibye cyangwa se telefone yapfuye cyangwa se telefone yayigurishije ni urugero mbese igihe wahinduye telefone kwa reka ariko tubivuga icyo gihe wowe iyo uyisanganwe uraza ugafata za pasifurezi zawe ariyo mpamvu tugomba kuzibika ugakanda hano kuri import using secret secrete secret recover pasifureze iyo uhakanze bakuzanira ahantu urashyiramo ya magambo cumi n'abiri wabitse iyo uyashyizemo uhita ugarukana akawunti yawe n'ibyo wari usanganwemo byose ukabisangamo ariko ntabwo aricyo tugendereye ahubwo tugiye kureba wa muntu ugiye gukora wareti bwa mbere murabona yuko aho munsi ya import using secret recover pasifurese hariho kriyeti newareti umuntu wari ugiye kwinjira bwa mbere niyo ari bukande we araza akanda aha ngaha namara kuhakanda namara kwakanda murabona ko haje ibi byose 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 uvuga ngo metamask will always allow you to open setting ugomba kuba wayikoresha ukaba uzi gukora onorimized ukaba uzi no kohereza cyangwa se ngo send your county regent city data n'ibiki byose ibi si byo tugendereye twe turi icyo tugiye gukora tugiye gukora wareti si ibyo ubwo rero turaza hano kuri utabishaka wakanda notekisi ariko twe turabishaka turakanda agiri iyo dukanda agiri hano turashyiramo pasuwadi turashyiramo pasuwadi tugiye kuyishyiramo ka wenda twifatire urugero dufate password batubwiye ntago nta karagiteri batuhaye turagendera ah sorinjizi baziduhaye batubwiye yuko password yacu igomba kuba nibura igizwe na karagita umunani noneho ikaba ishobora no kuba yafungurwa na biometric hano ni ushobora gukiramo na na ntuza yawe singa purinti ukaba wayishyiramo noneho hano bakakubwira ngo ugomba kuba uri kumva nta cyangwa se ya ya metamask igendera ahubwo hano ube uriho uhakanda iyo biriya byoheje bamaze kubikora ukadufata urugero dushyire twandikemo twandikemo kigali na pasuwadi ni urugero wowe washyiramo iyo ushaka inyuguti ya mbere turayigira inini ayandi yose ari matoya kigali noneho kuri kigali urabona ko hatubwira ko ari wiki kadushyireho imibare ibiri n'ubundi batubwiye ko ikiri wiki badwongere kadushyireho ikimenyetso si ibyo byiza kadushyireho urwego turiye kwandikamo kigali kigali noneho dushyireho imibare ibiri dushyireho urwego bakomeje kutubwira ko iri wiki ubwo ntabwo ndikumenya ngo imibare umunani ntiyuwe karagitere umunani ntizuzuye turiho urugambo rurerure turashyiramo kadushyiremo ngororero ngororero aha urabona hano byemeye twafashe urugero rwa ngororero kigali twayivuyeho hano turaza twongere tuyikomfurime shyiremo ngororero hano urabona ko baduhaye vi ho iri gudu none hano turaza twemere hano tubigire kuriya tuvuga ko iriya pasiwadi itagira itayikavaringa ngo ibe yayigarura kuko twabonye ko ikintu gikavaringa kavaringa waleti ari pasi furezi bitegwa n'uko babyita haravuga avuga pasi furezi gusa haravuga sid pasi furezi haravuga kiwadi haravuga ni twinshi tuvuga cyangwa se private key ibyo byose birakoreshwa none mm -hmm. turangiza turakanda create wallet create wallet ngiyi hano muri kuyibona kere tuwarete tuze tuyikandeho pasuwadi yacu iri kubakereye hano hazamo ni n'amanetiwaka pasuwadi yacu yamaze gukogwa tugeze hahandi tuzagira security wareti security wareti nawe kugira ngo bikunde murabona twavuye kuri keredi pasuwadi tugeze kuri sekura wareti ubwo nanone kuri sekura wareti ni handi tuba tugiye kugira kuyikomeza dukomeza kuyiha umutekano turakanda sitati n'ubundi hano bakatubwira ngo noti komandidi hano turakanda sitati wareti noneho hano wahabwa ngo ah no turakomeza sitati wareti ahangaha murabona ariko tubaza ya fingapurinti kuko twatwemeje ko dushobora gukoresha pasiwadi cyangwa tugakoresha fingapurinti ariko fingapurinti hano ntabwo ndebuyikoreshe kuko ngewe nsanganywe wareti ntabwo ubwo ari necessary ahubwo hano baratubwira no gushyiramo iki ya pasiwadi twabonye ko pasifarite twashyizemo ari iyihe ni ingororero ntibuke ko iyi ntuza iyi warete inkoze hano niyo kwigiraho ntabwo iriri yo hano turemeza noneho hano bakatubwira ngo ya za pasifureze za pasifureze ni zo tugiye kugeraho tugere viyu amagambo yacu baduhaye ntayangaya ngira ngo muri kuyabona nka nze nyafotore kuko barongera kuyambaza ahandi kandi ntago nabona umwanya wo kuyandukura ubwo nawe nuramukugeze kwa hano magambo uri gukora wa yawe ugomba kumenya ko hano magambo urayandika gutya akurikiranye igihe ya wa leta yawe yagize ikibazo ukamenya ko ano magambo ariyo azakugarurira wa yawe cyangwa se igihe uhinduye telefone cyangwa se igihe bayibye cyangwa se igihe ugize ikibazo nk'uko nabivuze ishobora kugwa mu mazi ishobora kwangirika telefone zirasaza igihe rero uhuye n'icyo kibazo uramenya yuko ano magambo ariyo azakugarurira imitungo wari ufite muri wareti yawe ariyo mpamvu ngira abantu inama yuko wareti zabo bagomba kuzibika keya furi cyangwa se pasi furezi bagomba kuzibika kayafuri kuko ni tuba twamaze gushyiramo ino bitcoin satoshi twamaze gushyiramo one twamaze gushyira harimo n'abasanga mo za ethereum ni unyine twebwe ko ari bwo tuba tuzifungura ubona harimo busa ari kubundi hari abantu bamaze kumenya bino no bya cryptocurrency bakabasanzwe babikamo ama wallet sorry za bitcoin babikamo za ethereum icyo gihe rero iyatabitse ano magambo kugira ngo azagarukane imitungo ye biragorana ariko iyo wayibitse iyo wayibitse bisaba biroroha cyane biroroha cyane kuko biroroha cyane kubera yo yuko uhita ukanda kuri rikaba pa ugashyiramo ya magambo ugasubirana imitungo yawe yose dusanze tugiye gufotora rero ino wa leti kugira ngo nze kongera kuba nayikoresheho bari buyimbaze nibyo biri ku nsinza ariko murihangana ntakundi kugira ngo tugende ibintu byose biri ku murongo ifotorana birangije noneho tugiye gukora kuri kontiniyu turakora kuri kontiniyu amagambo twamaze kuyandika ku mpande nk'uko nabibabwiye iyo ugeze kuri aya magambo yandika ku rupapuro cyangwa se kuko sikirini shuti mo hano ntabwo hari igihe idakunda bitewe hetse iyo wayemeje urumva niba uri mushyashya ntabwo sikirini shuti yafata ari nayo mpamvu ngize nkayafotora ku ruhande nkaba ariho nyashyize noneho ubwo turakanda kuri kontiniyu noneho batubwire gusubiramo ya magambo duhereye ku ijyambere ya mbere hano batubwiye batweretse ko ari iyi kabiri batwereka abusenti gatatu batwereka elibure bivuze ngo utayandukuye hano warara elibure kane batubwira waki gatanu batubwira sipoti sipoti irihe sipoti gatandatu batubwira karindwi batubwira suwiya umunani umunani batubwiye roza icyenda batubwiye burame icumi batubwiye paniki cumi na rimwe batubwiye rani cumi na kabiri batubwira iyi waka igarutsemo inshuro ebyiri kuri gatanu murabona ko ihari no kuri cumi na kabiri irimo noneho uyu uyishyizemo neza urabona tubwiye ko bibaye segisesi segisesi murabona ko babitubwiye segisesi murabona ko babitubwiye hano turakanda kompuriti bahita bama kongaratiresheni and dani aha wareti yawe ya metamask iyo urangiye kuyikora nuko uko nguko bimeze urabona iyi wareti yakira yakira ethereum nk'uko nabibwiye ubundi iyi ngiyi ni eri seventi yitwa eri 7 ethereum ni yitwa harimo harimo rero iyi eteriyamu noneho tuvuge ko wowe ushaka guhindura iyo no eteriyamu ukayivanamo uraza ukanda ahangaha nahise nta taka twagiye mbafata nyine umaze kuba inzobere twabaye inzobere tugiye gukomeza turahita tuza hano hejuru niba dushaka kuvuga ngo iyi eteriyamu dushaka kuyivanamo iteriyamu niba dushaka kuyivanamo ntabwo ari ukuyivanamo ni uguhindura icyagaragaraga ngo ugifungura hakazamo wowe icyo ushaka uraza hano hejuru kuri iyi eteriyamu iyi ngiyi uyikandeho ntidukandeho hano nakanzeho urabona hazemo izindi netiwaka nyinshi bakakwereka ko eteriyamu ariyo meyini netiwaka hano rero ushobora kuza ugahitamo iyo ushaka ubwo ibingibi birabera birahita bifasha n'abantu benshi bakunda barikunda kunyandikira bambaza ngo ngo mbese nguko bashyizemo ngo wani netiwaka ngo ya satoshi ikaba yavuyemo aho uwo ari we wese ni hano azajya arakanda gukora wari ibyo byarangiye ku bantu bashyashya kugira ngo bitaza kubavanga gukora wari byarangiye byarangiriye hamwe twakoze pasifurezi niho byarangiriye ubwo rero twatatse ku bantu basanzwe bayikoresha cyangwa se tube turetse dusubire inyuma dukomezanya n'abatangizi ukuntu barashyiramo ya ya bitcoini satoshi kugira ngo bitaza kubavanga bino turabizaho nyuma ariko n'iyo ushaka guhindura netiwaka ni ahangaha unyura ugakanda kuyishaka kugira ngo tutaza kubigarukaho uraza niba wani netiwaka wenda waramaze kuyishyiramo nayo irabiri kuri ino lisite iyo warashyizemo biti satoshi nayo kuri ino lisite noneho uhita ushaka reka dufate urugero dukandiye ngiyo nidukandiye ngiyo turakanda kuri gotiti tujye tuza tuyisangemo hano murabona ko yageze mu ngiyo kavan tesite netiwaka noneho katwikomereze no kuri ba bantu bashyashya ba bashaka gushyiramo biti satoshi cyangwa se gushyiramo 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 one network ni urugero nka dushyiremo biti satoshi ariyo dufata nk'urugero ku bantu bashyashya bari bakiyiba bakiza warebye twayikoze byarangiye ubu ni ukuntu hindura netiwaka kuko andi aho hari hejuru ugahitamo iyo ushaka gushyiramo ukayishyiramo igihe usanzwe warayishyizemo ariko bo tugira noneho gushyiramo netiwaka tugiye kuyivanamo tugiye gufata urugero rwa bitikoni satoshi tuze tuyongere hano muri metamask turaza bo dushake linki tugiye gushaka linki yo gushyira biti satoshi muri metamask turaza hano reka nyiriwe muri gurupe hano aha turayikuramo hano urafata ngo ni iyi ngiyi turatwara iyi linki ijyane muri metamask amasike yacu ngiyi hano ifungure n'ubundi nyatinda gufunguka muri ihangana noneho turaza hano kwa tuno dukoni dutatu ku bantu bamaze igihe twarabikoze hariho na tesitingi ibigaragaza uze hano muri kuri burawuza areka impamvu mbisubiyemo si ukuvuga kuko ibya mbere bitumvikanye ahubwo ni ukugira ngo n'abantu bakinjira wenda kano bahita bagafata tuze dukande kuri adi adi ngiyi hano ubonye ntamanuye dore uko bifunguka bimeze ni gucya urabisunika bikazamuka gira mw'hano mu magambo y'umukara sore imwe ino taburo y'umukara iyo ugeze kuri ino taburo y'umukara ubona ahantu handitse ngo adi satoshi netiwaka ngahaha niho ukanda iyo uhakanze urabona haje ibintu byinshi hazana ijambo apuruve urakanda no kuri iyo apuruve muri kubireba neza noneho bakatubwira ngo new network added ukande kuri suwici network urabona ko batubwiye ko bibaye Successful cyangwa se sa ubwo turisubirira hehe hahandi kuri twa dukoni twacu dutatu tugaruke kuri wareti yacu ntiyiyagezemo mu kuyibona ibi rero icyo bigamije wareti yacu twamaze kuyishyiramo n'ahandi hari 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 eteramu meyini netiwaka yavuyeho ariho twabonye yuko ushobora guhindura ushobora guhindura netiwaka ufite dore ngizi teramu ngiyi nasi rya satoshi yacu ngiyi yagezemo ni nayo bari kutwereka ko ariyo ihari ibi tubifunge ubu kugira ngo ube wahindura netiwaka warashyizemo biti koini satoshi warashyizemo wari netiwaka ubone ahantu wanyura ukaba wabihindura ni hariya hejuru kandi hariya hejuru zikaza ku rutonde ugahitamo iyo ushaka ukayihashyira ibyo ni uguhinduranya ama netiwaka noneho ntabwo wibuka ahantu wabitse pasi furezi yawe ariko pasi ntuza wariti yawe ntiravamo ntabwo irava muri iki ntabwo iravamo irava muri telefone yawe ariko ushaka kugira ngo none nibura ya pasi furezi yawe uze kuyibika ahantu h'ibanga uraza kuri twa twa dukoni twacu dutatu hano ariyo bita meni ntuyizaho uraza hano ukande setingi ntukanda setting bakubwire ngo sekiriti andi privacy niho uri bukande kandi hano ntuhakanda duhabwa ngo ngo seke sorry kama kamabereke kuko ndabona haje utuntu twinshi cyane kuyibona ni wenda nshobora kugira abo bigora reba bari kutubwira hano sorry bari kutubwira aka ngaka utarabikoze ntiwayibona ahubwo ni sekiriti rikavari fasi bakapu noneho twebwe ntabwo ariho turi bukande turikandira hano hasi turikandira aha ngaha ntabwo tugiye kureba pasifurezi yacu ushobora kuba warayibitse ahantu wajya kuyashaka ukayibura kandi wareti yawe kugira ngo ugire umutekano n'uko uko uzi ahantu pasifurezi yawe ibitse ahangaha ni ku muntu ufite ufite wareti ye ikabikora atarayitaye utazagira gutyo ukayita wamara kuyita ati wujya ndajya nyibone oya icyo gihe ntabwo uba ukiyigira ahubwo hano ni umuntu pasifurezi za metamask yirakora na pasiwadi arayibuka mbese ntabwo yigeze iva muri telefone ye ariko ahantu yabitse pasifurezi ntabwo ahibuka neza icyo gihe uza hano muri iyi setingizi ukanyura muri ino nzira tumaze kukubona ukaza ukayishakira ngaha ariko iyo wayitaye utarabitse ariya magambo ubwo biba byararangiye ugomba kuba warayabitse ariyo mpamvu yabika ahantu wibuka n'ukanda hano rero nk'idukanda hano hari abantu benshi nzi bakoze zino metamask wa leti bakaba batarabitsa ano magambo ni bo bino bintu bireba kugira ngo aze ayaharebe n'amakuyahareba ayandukure ayabike ahantu hari umutekano hano turashyiramo password twabonye ko password ari iyihe ngororero ngororero ntabwo kwibuka neza noneho byanditse neza ko nongere neza ngo ro e ro noneho dukande nekisite noneho iyo ugeze ngaha murebe neza kugira ngo baguhe hariya magambo ni uko ukanda kwa kariya kagufura ugakomeza ugakandaho paka kampikori cyangwa akagufura indi muri kukabona kamanze nk'abereke ni aka ngaka ndikuvuga aka ngaka ugakandaho ugakomeza aha magambo yanjye ngaya ushobora kuba waya wayareba guca kuri texite cyangwa ukaza ugakoresha iyi kode ugakora kuri iyi kode iyi kode niba ushaka kwimura ino metamasi ikishyira mu yindi telefone utabanje wajya kwigwa urandukura ya magambo ushobora kuza ugasikana n'ubundi wanyuze muri metamask yo mu yindi telefone ukayisikana iyo umaze kuyisikana yawo ariko iyawe ikiza muri ya telefone yindi niba rero utarabitse amagambo ano magambo cumi n'abiri ushobora kunyura mu ino nzira ukaza ugakanda hano ukayandukura dore ya magambo yacu ngaya uraza uyandukure mara kuyandukura urakora dani nara ukora dani twisubire inyuma twisubire kuri Wareti yacu wareti twamaze kuyibona tumaze no gushyiramo Bitcoin satoshi tubonye ukuntu wabona amagambo igihe utayabitse ukaba wayandukura ukayabika dumva metamasike kugeza ngaha ari ibi twayivugaho ko wakongeramo iyindi tokeni ukaza hano kuri tokeni kandi nabyo kugira ngo kubera urujijo cyane cyane nk'aho abantu bakunda kuvuga ngo none ngo usid tindayishyiramo gute ni hano unyura uraza ugashyiramo token aderese ugomba kuba uyifite baba banayitanze ugashyiramo sembore token sembo ukayishyiramo cyane cyane ariko iyo ushyizemo kontaragite aderese hano ibindi byose bita byizana ugahita ukanda kuri import kadufata urugero wenda dushyiremo dushyiremo idolari dushyiremo ya satoshi usaid t katuyishyiremo kugira ngo bitabivaneho urujijo ikibazo ni uko ntarabona nandi buyikure ni kure cyane ndayikora kandi be kuri telegram ko nyibona byoroshye kandi ebera ahangaha niho hataba abantu benshi bikubikora ugomba kuba ufite netiwake ihagije kugira ngo bitaza kujya bigutinza yewe ushaka kontakiti aderese ya ya usaid satoshi kugira ngo tuyongeremo bibe urugero nko ku bantu bakunda kuvuga ngo ntabwo babona uko bayishyiramo cyane cyane nk'iyo bagiye gukora swapu barayisaba isaba kugira ngo uba ufite muri ra usaid ufitemo n'ira bitcoini satoshi kugira ngo ufate kimwe ugihindure mu kindi iyo utagifite nibwo usanga umuntu ari kuvuga ngo ngeye ngo byanze ngo byanze ngo byanze kandi biba bikwiye gusobanuka neza ukabikora ubigize besaidt ko nshobora kuba ndi kuyibura araba rubanda e nayibonye nayibonye kontaragiti aderese batubwira niyi ngiyi iyi kontaragiti aderese niyo ngiye kwandukuramo ubundi nigendere niyo ndi gushaka dore tokeni aderese niyi ngiyi niyi ngiyi urayikorera kopi rero twisubirire kuri ya metamask yacu hano bita byifunga nyine ibintu byose by'amafaranga iyo umaze umwanya utabikoresha birifunga nibyo byari bibayeho ariko bihita bigaruka ko byari biri turaza tuyipesitingemo hano tugipesitingamo tugakoraho hano gutya ibindi byose mubona ko byahise bize token simbo yaje ngiyi murayibona ahangaha aha tokeni precision nayo ngiyo yaje niturangiza turakanda import twatangiranya na impoti nundi turangizanya na impoti konegisiyo n'undi zirakwamye dore ngiyi yagezemo iyo umaze kubikora bira byose itiza dore ngiyi kugira ngo muri kuyibona ngiyi hano hano biba birangiye uwarete yawe itunganye rwose nta kibazo ufite twayikoze tumaze kuyikora ubwo tugiye kwibukiranya ibyo twakoze ariko si na ngombwa hano iyo uyigejeje hano biba byarangiye ubundi uwushigaje kujya urohereza ukanakira kohereza kwakira ni ugukanda risivu ugukanda risivu ukaza ugakora ugakanda kopi hano ubundi ukagenda ukayihereza umuntu ushaka kukoherereza nawo gusendinga ni ukuza hano hano ugashyiramo aderese z'umuntu ugiye koherereza ubwo uba uzifite muri kopi ukaza ugakanda hano ukazipesitingamo ugahita ukadesitingamo ya yindi dufite muri kopi ariko ntabwo ariyo hano rero ukuntu batubwiye batubwiye ko dufite zeru ariko dufiteho ikintu bita hano aho turashyiraho baranse ahasigaye umwoherereza ndumva rero ari ibingibi bindi ubwo umuntu wese urabona ino videwo yashobora kuba yakora wareti ye yamara kuyikora akaba yashyiramo netiwaka nshyashya yamara gushyiramo netiwaka nshyashya akaba yashyiramo koine nshyashya mbese akaba yahinduranya ama netiwaka yavanamo eteramu agashyiramo satoshi cyangwa agakuramo satoshi agashyiramo wa netiwaka byose ni ko mubibonye ikindi twabonye twabonye uko aho wavana ziriya pasi fureze mu gihe waba utarazandukuye ukazandukura tubona ukuntu wakohereza n'ukuntu wakakira ibyo byose tukaba tumaze kubibona sawa rero umukore mayiningi ya bitcoini satoshi niyo tuzashyiramo hano niya wa netiwaka izo ni zo tumaze kumenya ko zizakoresha ino metamask saba rero amahoro y'imana abantu ni amwe turi kumwe ni aho uba utaha igihe cyo mbifuriza nanjye niyifuriza ni ukwibita ikuwene satoshi yaduha amafaranga ni ukwiyinetiwaka yaduha amafaranga tukamenya akamaro ka kilito karensi ku bantu bayikoze bwa mbere abayisanzwemo barabizi ko amafaranga arimo ariko nk'uko umuntu uba utarayo ari ubwa mbere ayibonye aba yumva ari ibintu byo gukina aba yumva ari ibintu byo guta igihe inshuti yanjye. niba ari ubwa mbere kora biti ko y'umusato umusaruro wayo uzawubona saa rero musigare amahoro